ubundi mukora bushake bivuga ko akora kubera ubushake bwe niwo byishakiye ntago ari ugiye kubimusaba cyangwa ngo ubimuhate nicyo bivuze kandi arakora nta gihembo ateze ni nk'abantu badufasha bakora nta gihembo kandi bagakorana ubwitange kandi babishaka muri ubarere zacu harimo integrity na honesty harimo commitment harimo solidarity gufatanya harimo justice yitwa justice social justice kubabazwa n'uko abantu ibintu bitagenda neza na mutual respect abanyarwanda baritanga abanyarwanda bakora umuganda uriya muganda ukora ibikorwa leta yagatanze amafaranga kandi ubikora agahagarika imirimo ye bwite akaza ku muganda akaza kuba igihugu uretse kuba abanyarwanda ikindi tureba n'ubunyangamugayo aho batuye babaho bati babanye gute n'abandi baturage ese uwo muntu yitwara ate muri komunite no mu rugo rwe no mu rugo rwe abanye ate n'umugabo we abanye ate n'umugore we yitabira ate gahunda za leta niba ari umugandara witabira niba ari ibi bikorwa bya mituweli mbese umuntu uzajya hahandi ku biro by'amatora umuturage uje gutora namubona amubone koko ni ikitegerezo we may call the young volunteer because they are from 18 up to 39 most of them they do have some experience of working because the youngest volunteer current we have it's more than 23 years so you can imagine that they have more than 5 years experience of working so those are type of volunteer we have current they just have an experience and they came up with willing to partnering in the development of our ari bikorwa bijyanye n'amatora gutegura amatora no kuyayobora ibyo nk'ibyo bya listi y'itora birimo ibikoresho by'amatora biba bigeze gutegura ahatorerwa ibyo barabikora ndende no kuyobora amatora nyirize ariko bafite n'indi nshingano yo gutanga inyigisho z'uburere mboneragihugu ku matora tugira abakorerabushake muri domene y'ubuvuzi dufite imibare y'abajyanama b'ubuzima dufite no mu burezi abajyanama b'uburezi dufite nko mu isuku hari za krebe z'isuku currently we have volunteer in the education we take them as a science teacher volunteer they are based in the school secondary school they are just teacher of science we do have even other in the technical school in VTC where they are just giving those skills about tailoring and those technical skills are acquired and we in agriculture we do have some volunteer who are engaged in vegetable growing rice and other crop related in the community development those are volunteer type of volunteer who are based in the sector district working with the cooperative people to just find out or identify the potential product whom community can take as income generating product. Twebwe tubaye icyitwa agahimbazamusyi ni ijambo ry'ikinyarwanda twashatse ariko mu by'ukuri ni facilitation wishyize mu ndimi z'amahanga nicyo cyumvikana neza ni ukuvuga umuntu niba yiriwe ku biro by'amatora ubundi buriya mu matora ho ntabwo bamara nk'icyumweru bataruhuka iriya minsi nk'itatu yo mu matora yo ntabwo baryama gusa nyine baba basimburana umuntu wiriwe rero aho nko kuzuba nk'iri ntabwo uzamubwira nubwo ari umukorerabushake ngo aze yirirwe aho
wo kumugurira fanta wo kumuha amazi niba anava tuvuge mu mugi hagataza gukorera hano uretse twebwe ko bakorera mu midugudu yabo no kugira ngo tubyoroshye mu midugudu batuyemo tubaha bene ibyo tubagurira izo fanta amazi cyangwa tukabaha igihumbi ibihumbi bibiri bitewe na bije dufite kuko ni benshi incentives not so big because they are volunteers. So we have just some living allowances and then accommodation, which means that we also hire houses for them. Other expenses related to the work they are doing, like transport, everything is paid by VSO. But only even the living allowances is based on the needs that which can cover their food and it is calculated based to the needs in terms of feeding. Usibye amaformasiyo tuba twabahaye rimwe wenda bakabona nka kaperitiyemu ukabasubiza aho bataha kuko nyine kandi rimwe na rimwe le transport n'abajyanama b'ubuzima gusa aho hari revo bamaze kugeramo kuko tubahuriraho turi benshi muri domaine nyinshi nabo ni nk'izo transport tubaha ariko kera urabizi bigeze kuba communication bakabaha telefoni kugira ngo bajye batanga amakuru bakabona n'amahugurwa menshi bakabaha n'ibyangombwa bituma babasha gukurikirana abaturage ikintu tubahana iki mu mahugurwa babwirwa amahugurwa kandi bantu bose baraza twa transport tukabaha lunch tukabaha amahugurwa n'amahugurwa ibintu byakwirwa hiciye munsi wose atanyeye amazi atariye igihe cy'akazi kabo twebwe biratworohera kuko ni iwabo mu mudugudu nta na transport yakwaka kuko urwango ari mu mudugudu we yakwaka transport iwabo icyo tubahanikiye mu tubaha facilitate kuko twatangiriye ahantu hatari nka gicumbi hari imvura hari twabanje kubaha amakote y'imvura kubaha imitaka ikintu gituma abasha gukora akazi twasanze bamwe batagira na konti kandi koko bakwiriye kuyakira kuko iyo ufite konti iragufasha ariko twasanze bamwe badafite amakonti kubahemba biba ikibazo na cya gihumbi cyangwa ibihumbi bitanu bikaba ibibazo ubundi ugasanga asangiye konti n'umudamu we cyangwa n'umugabo we amafaranga yajya muri banki akagaruka kuko ntabwo nyirayo ntabwo ari ihagarike izina ntabwo ari igize ikindi ariko ari nacyo kinakomeye urumva tubagenera nk'ibihumbi nka bibiri ku gikorwa runaka wenda barimo barategura lisiti y'itora cyangwa baje mu mahugurwa tubaha ibihumbi bibiri ibyo bihumbi bibiri abenshi barengerwa muri sako ibihumbi bibiri rero urumva kuva muri beneri bijya kugera kuri ya konte ye kuri ya za cagi zose twagiye bakuyeho wenda ari nk'igihumbi cyangwa ari igihumbi magana atanu ibyo rero ukabona kandi ikindi ntabwo bayaboneye kuri uwo munsi bakoze kuko ntabwo wayabaha mbere abakorerabushake ubamenya iyo baje ya the challenges may be on at individual level because some of the volunteers may come and not be able to adapt easily on the area of their work, their placement, but one requires to be much more inducted. So the induction to know about the culture, to know about the geographical conditions of living. Because may have like one or two or three people who can and they couldn't adapt to the geographical area, then they left. Because the recruitment takes much time and if somebody comes from Europe, comes and going back, it is really not well seen, it can affect the project because getting another one who will come in the placement can take some time because recruitment for
expert volunteers. It can take like from two to six months. High expectation, either financial support, which are not provided. Mm-hmm. So we do provide technical support, mm-hmm. which is bringing someone with skills, come and contribute. Mm-hmm. Second challenge, it's a language barrier, because if he's Japanese, he or she may came with mm-hmm. only English mm-hmm. and go in a deep village living with Rwandan, typical Rwandan people. Mm-hmm. So she or he need to struggle in order to find out how he or she may live with the community. Mm-hmm. Yeah. So that's one of the challenges. Sadly, it's about life itself. So with the person from Japan and Japanese life condition, mm-hmm. just the move came from Japan mm-hmm. and came to live in the one village in Rwanda. So you may find that it's a really very, very hard challenge. Yeah. Abajyanama b'ubuzima benshi mu bumenyi bwabo ni abaturage basanzwe babize amashuri aciriritse, bakwiye gufashwa rero mu kongera ubumenyi mu mahugurwa atandukanye ahoraho kugira ngo babashe gukarishya ubumenyi kugira ngo babashe kunoza uriya murimo cyane cyane w'ubuvuzi bwa ziriya ndwara zikomatanyije kubijyanye na motivasiyo. Ibyo rero byose ntabwo nava gisozi mujyana n'amaguru cyangwa se n'ahandi twatumiye mu nama n'ibindi byose, nubwo Leta mu mikoro ifite ikora ibishoboka byose, ariko iriya motivasiyo igenewe kujyana mu buzima yakwiye kwiyongera, cyane cyane ko inshuro nyinshi ibikorwa byinshi abikora mu masaha, wenda ari porogaramu, ariko cyane cyane urumva amasaha menshi aba ari mu bikorwa by'ubukorerabushake. Shake wa bona baguhemba biragora. Tugomba kubasha kwerekana ibyo dukora nk'abakorera bushake kandi birahari. Namwe nimwerekane uruti nubwo duhembwa ariko ibindi mugashyiraho uburyo bw'imikorere, mugashyiraho uburyo strictive management yabo, kuko nanone mubaretse baratakara. Baratakara ni kimwe n'undi muntu wari wese. Cyane cyane umuntu w'umukorerabushake utari umukozi udafite kontra udafite iki, hanyuma rero mukazayamureha n'uburyo bwa facilitation, kuko na umukorerabushake nibyo ni umukorerabushake, ariko muri uko gukorana ubushake bwe akenera bimworohereza gukora bishoboka, ariko nanone ntahabwe cyangwa ngo yizezwe ibya mirenge, kuko nanone iyo abantu batojwe ibintu byo hejuru cyane bwa bukorerabushake ntabwo uba bukira abakorerabushake. Nibyo rero njyewe nabagiramo inama, ikintu ni ukuzajya dukorana abari ngira ngo ni nayo ya politiki mwabonye n'ikivuga, hagombye kubaho uburyo bwa coordination. Niba dufite abakorerabushake n'abandi babafite n'abandi babafite n'abandi babafite se, kuko bose ni Abanyarwanda kandi bose barasenyera umugozi umwe, nubwo abantu bashobora kuba bakora ibintu bitandukanye, ese iyo coordination imeze gute, abantu basangira gute amakuru, ibyo dukora mwebwe mubibwirwa n'iki, ibyo mukora tubibwirwa n'iki, kugira ngo tugire best experience. Mbona aricyo ubu nta nubwo njya mbona gikorwa neza, nabone nabona urwo rwego bikorwa neza, ariko ndabona bikwiye kubaho. Niba mubikora natwe tubikora nabo, niba harimo na challenge tukaziganaho, muzifatamo mute, abandi bazifatamo gute. Abaturirwa abajya muri ibyo byiciro bakwiye guhabwa amahugurwa, bakwiye guhabwa amahugurwa ajyanye nabyo, bagahabwa ubushobozi kugira ngo inshingano batorewe zigende neza. Ikindi wenda cya nyuma nagira ngo mvuge ni uko n'ababirimo bahabwa agaciro, abari muri ibyo bikorwa by'ubukorerabushake bahabwa agaciro, ubuyobozi twebwe turimo tukabaha agaciro. Niba hari ibikorwa bisaba ko abantu bashimirwa tukabashimira, tukagira igihe cyo kubashimira ku mugaragaro, rwose iyo mihango bakayikorerwa,
kuko batanga umusanzu nta umuntu ashobora kutaguha amafaranga atagushimira aguha ibintu ariko akanagushimira mu muryango nyarwanda bikagira ubikagira umwanya wabyo bihabwa buriya hazagera igihe abanyarwanda bajya bagaya utiyitanga utarangwa n'indangagaciro bamugaye mu mudugudu bamugaye mu kagari bamugaye ku murenge bamugaye mu karere ndababwiza ukuri umudugudu waguhamugaye bakubwira uti tumaze kugenzura dusanga ntacyo tumariye bati twagira ngo tubikumenyeshe ugende uzi ko tuzi ko ntacyo tumariye uryama uzi ko ntacyo tuzi ko ntacyo tumariye wowe ubwawe wakongera gusinzira ntacyo umariye umudugudu kugira ngo wongere kugarura turakeka yuko tugomba gusubizaho indangagaciro yo gushima no kugaya